Urashaka kuvuga ku muntu bita Youssou Diagne, uragira icyo umuvugaho. Rugaju aravuga kuri Kamara Hakimu, kuri Ndonge nande? Kamara nta kintu ngiye muvuga. Oya, oya, Twamusoje. No gusinya. Ahubwo Ndonge. Ndong Meng. Dusigaje Ndonge Ndonge na Youssou Diagne. Ahubwo umwanya Noze umwanya udashira turimo kubipanga, reka tubivuge. Na nani na n'uyu musore wasinye mu Murundi, Abedi. Abedi nta kibazo. Bagiye. Aha. Ndonge we. Ndonge. Ndonge we ni utubazo tubiri duhari. Coach Afahamia arashaka guha umwanya Mohamed Cheri cyane, kandi bahuje umwanya kuko bose bagomba gukina muri médiane, kuko muri 3-5-2 bariya bose nta n'umwe uri bukine nka rutahizamu. Ibyo arabizi ko bagiye kugura rutahizamu Yves Habimana ugomba kuva muri Rutsiro, akatakana na Shadrack Bingi Belo. Ibyo birazwi, ibyo birasirinze, baranarangizanyije. Urebye baramutangaza anytime kuri miliyoni 10, agomba kuva muri Rutsiro. Niba rero akeneye kubona umwanya muri médiane, wibuke ko afitemo Karamoko na ba Richard barwanira gatandatu na ba Ntarindwa. Abedi agomba gukina umunani byanze bikunze. Abedi agomba kuba arimo, Abedi Bigirimana. Bigirimana. Bivuga ko hasigaye nimero 10. Rero uyu mwana wa Anta witwa Chancelor ngo arimo aramwima umwanya no kutemeza ibintu bye kugira ngo awereze wa mwarabu yizaniye Ceri. Kandi icyo kintu barimo barakivuga cyane kuri Lofti, acyitondere, ntabwo ari cyiza. Lotfi. Cyo kuvuga ngo abantu nazanye ndashaka kubashyira mu kibuga uko yumva bishaka, akarimita ubushobozi bw'abandi, ko no gushyira Richard mu ikipe ya kabiri abantu ntibabyemera. Aimable ntabwo arusha Richard. Ntabwo amurusha. Tujye tureka Ntabwo amurusha kubeshya. pe. So, afite icyo kintu rero cyo gushyira ku ibere cyane. Wibuke n'ikibazo yagiranye n'abayobozi ba Rayon, avuga ngo umwungiriza nshaka n'uwanjye, bakamwese ntafite document. Kubera icyo ushaka kuzana umuntu udafite document, kurinda bamuzaniyeho Feruzi na wa wundi baramugumana. You see, aha ntabwo ari keza ku kantu muri coaching. Umutoza ikintu cya mbere bavuga ugomba gutanga ni justice, ni ubutabera. Ubutabera. Shyira abantu mu kibuga bakora imyitozo, abo waguze n'abo utaguze, abo wahasanze n'abo utahasanze, urusha undi ajye mu kibuga. Uko bimeze. Ibindi byo kuvuga ngo uyu ndamuzi, ngo naramu, ibyo ntabwo bibaho muri ekipe. Hanyuma icya kabiri, bari kugira ubwoba abanyamahanga. Bari benshi. Niba baba benshi se, niba Bari coach atari benshi. kumuprefera abo wavugaga ba Karamoko, turabasinyisha, twasinyishije ba Bedi, dufite ba Shari ni abanyamahanga, dufite abo ba Isudiyanye ni abanyamahanga, dufite ba Fonganya bazaza ni Ikosa abanyamahanga, rya mbere. dufite Ba dufite Big Bell ni abanyamahanga, turagira abanyamahanga bangahe? Ikosa Nacyo rya mbere kikaba Rayon na ba Sport musore yakoze. wavugaga byananiye. Abo banyamahanga bari kwibaza Ikosa tugomba rya kugira mbere abo Rayon tureka, Sport yakoze abanyamahanga bakagenda. Shaka abazamu b'abanyamahanga. Buriya iyo ufashe umuzamu w'umunyamahanga bakuriye umwanya w'abakinnyi b'imbere kandi ari bukeneye. Ubwo twamuvaho tukajya kuri Ubwo Sudiyanye. undi muntu wenda dusorezaho uzi umupira nubwo atarasinya, ariko sha Tony Kitoga yakinnye iminota Kitoga abantu bose bavuze ati iminota 16 yakinnye iminota nka 15. Ikibazo cye numvise Cumi nawe n'itanu. ibyangombwa ngo ni ibibazo, ariko ikintu bita Ibyangombwa byarakemutse. kumvikana n'abatoza. Babonanye n'abantu bo muri Bukavu Dawa, byarakemutse. Igisigaye ni ukubona pasiporo ye gusa, akaba akora kuri working permit y'u Rwanda. Ariko ndakubwiza ukuri Kuko ko ni impunzi, nta kibazo. nasi azaba ari nk'umukinnyi wa gatatu Rayon Sports isinyishije muzima. Tony Kitoga ni muzima rwose. Umutoza ko ari kugaha iminota mike kandi kawuzi. Karawuzi. Ejo Niyo mpamvu kari atagashyiraho. karakaye cyane. Urumva nyine n'ibyo bibazo bya Ejo bace. Kanasereye na Yabongaho gato, kari karakaye cyane, yashatse kugashyiramo karanabyanga, kari gashakaga gufata umwana muri tize abaci. Erega abakinnyi baba baziranye. Njyewe nkoze ibintu muri tize ni byiza, ndi guca ibintu fire natayemo buri kanya, urampereza baro nkajugunya amasize, ukampa iminota 16 gute kandi ari friendly? Niba ari kuri Muhanga se, ubwo kuri APR uzampa ibiri? Ese urumva bishoboka? Hari nka action yakoze Tony Kitoga. Urabona zino baro zigaruka zivuye ku muzamu, bateye nka kona, mediateur ahagaze neza imbere ya box, abantu benshi barahubuka bakajya guteragura ibipira, aragafunga muzi ko agiye gutera, anyereza agapira ku ruhande rw'epfo iburyo. Nahise mubona uyu mwana azi umupira. Ubwo nasinya azaba ari umukinnyi muzima. Ubwo mu bakinnyi Zandani wamenye kuri Sudi dufite iminota. Zandani za Sudiyanye rero, namenye ko umu agent we wari wamuzanye ari nawe mu agent wa Omar Nyingi. Hari abandi bakinnyi yashatse guha Rayon Sport muri iyi mercato. Rero irabyanga. Rayon irabyanga, abo bakinnyi ntiyabafata. Umu agent we bisa naho bitamushimishije kuko yumvaga agiye kujya akorana na Rayon Sport. Yarabanjwe no kubabazwa n'uburyo n'amasezerano ya Omar Nyingi bayasheshe, yumva ntabyishimiye. Asa naho rero asa naho n'ubwira Sudiyanye uti uretse kujya hariya, tubaye turebe ko twabona indi kipe, dusese amasezerano nabo, mujyane ahandi, dushake akazi gashya. Ubwo rero ni ibyo ngibyo bigihari, kuko ubundi akaba yaraje pre-season bayimazemo iminsi. Nkuzuza. Sudiyanye akaba yahari. Tujya kuri APR. Ashaka. Icyo avuga nicyo iranga ko yagira umu agent umwe urundamo abakinnyi benshi. Icyo gihe iyo bagumutse barakugumukana bose. Iyo ufite nk'abakinnyi batanu b'umuntu umwe, aba asa naho uyobora ekipe. Iyo influence rero ntishaka ku muntu. Sasa rero niba baramwangiye kuzana abandi, yari afite ukwezi kwa Youssou Diagne bataramuhemba, banamusigaye icyatanu cya recrutement bataramuha. Ubwo urumva ugiye ko barazagera nko muri miliyoni nk'eshatu n'ibindi. Ahita avuga ati: "Noneho kugira ngo umukinnyi wanjye aze, mubanze mumuhe ibyo mumugoma mu buryo bw'amafaranga." So rero iracyari kwisuganya, ifite za Rayon Day n'ibindi, ntiri guspendinga cyane. Iragira ngo ibya Rayon nibirangira, Rayon Day, wenda bazahita bamwohereza amafaranga nawe aze. Ariko Rayon yamwandikiye kuwa gatanu ibaruwa imubwira ko yataye akazi, agomba kugaruka mu kazi. Ubwo turareba uko yaje. We ni wa mugabo muremure w'Umunyarwanda waba muri Amerika, unafite n'abakinnyi b'Abasenegare. Nibigenda neza, ubwo azaza. Igice cya kabiri cy'umukino gitangiye, 11 bari babanje barongera basimburwa na 11 bandi. Hagarutsemo Kabange wenyine wahise anambara brassard, ariko abandi bose barahindutse. Urumva mu izamu bahise bazanamo Yves, uyu musore muremure kabisa, umuzamu ufite taille Mugisha nziza. Yves, ni umusore Mugisha w'umuhanga. Yves w'umuhanga cyane kabisa, Umunyarwanda. w'Umunyarwanda muri Ufite Cote taille Sport, Rayon Sport, ku muntu wamuzanye azafasha cyane. Sha, ni umukinnyi Hanyuma mwiza. ubwo muri defense yari yagarutsemo Kabange, bahise bazanamo Ganijuru Ishimwe Eri ndetse na Fabrice wa musore ukina gatatu. Ndamubona. Nibo bari abadefanseri batatu bari inyuma, barimo abanyemoso babiri. Mu gihe iruhande rw'ibumoso yari Cindy Paul Jezi, umwana z'umupira pe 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 pe. Ni nawe nagira man of the match ngewe. Komeza. Yahinduye cross nyinshi. Hanyuma iburyo bari bahengetse Rukundo Abdurrahman Paplay. Paplay. Yari ahengetse iburyo, couloir y'iburyo. Mu kibuga hagati rero hajemo Richard Ndayishimiye akinana na Karamako Amara Hakim na Tony. Na Tony Kitoya. Oya, Togo yajemo bwa nyuma. Tony yajemo nyuma. Ahubwo imbere yabo hari Abdulaziz Hakizimana, Harerimana Abdulaziz. Rivaldo. Rivaldo. Undi niwe wari imbere yabo. Urumva rero harimo na Basane harimo hagati. Basane, urumva nyine iyi ni système bahita bakinisha abataka babiri. Ubwo aba ari Basane ukina mu mugongo wa Ndong Meng Chancellor, niwe wari Chancellor wari Ndong false nine, niwe wari umeze nk'uri kwataka. Ariko batakaga ari babiri nyine, umwe ahengamiye iburyo, undi ahengamiye ibumoso, ariko Basane agaruka cyane gusabira imipira hagati. Nabo bakinnyi bari basimbuye rero ikipe ya kabiri nabo barimo. Ariko ikipe ya kabiri ingorane zarimo, ntabwo abakinnyi bakinnye iminota myinshi, kuko nka Ndong Meng yaje kuvamo, hazamo Tony Kitoga, bazagenda bazanamo ba Fiston. Fiston yasimbuye Abdelaziz Rivaldo, bazanamo Asanana. Asanana. Asanana nawe yari yajemo. Umukinnyi wanjye nabyo muryamye. Asanana yasimbuye Iminota mike azabona, azatanga Simba. amapase, muzamubona. Ndamwemera cyane. Asanana nawe yajemo rwose, yagize na match nziza Asanana na Yakinnye Innocent. neza numvisha. Gira udupira tugenda cyane. Hazamo na Tony Kitoko. Ubwo n'abandi bakinnyi bari kuri bench y'ikipe ya kabiri, ariko nabo baje kuzamo ari nabo. None icyo cyabaye rero kuri iyo kipe ya kabiri, ni ikipe yakinnye neza pe. Wagira ngo wenda bari bitegereje, bareba uburyo umukino uri kugenda, wenda n'umutoza agira ibyo ababwira. Bajemo baje gukosora ibyo abagenzi babo babanjemo batabikinaga neza. Baraje noneho banoza ya system, bayinoza, bayikina neza cyane, ko bari bafitemo abakinnyi bari technical benshi cyane, nk'uyu Sindi Jose Paul, nk'uwo Abdurrahman Papure, nk'uwo Rivaldo, abakinnyi bafite technique, abakinnyi ubona ko bafite na fraîcheur physique, baherutse mu kibuga n'imyitozo wenda bahawe n'umutoza wa physique Lebitsa. Ubona ko nyine ikipe yo yajemo ya kabiri bakinye neza. Ariko ikintu cyatumaga bakina neza, Rugaju, bari bafitemo ba médiateur bakina ballon, bafite ballon nyinshi ku kirenge, yaba uyu Karamako Amara Kim, umusore w'umuhanga cyane, ndetse na Richard Ndayishimiye. Bari bastabilije kabisa ikintu kijyanye no kwambara ballon neza, bakanitanga neza. Bagira Ndong Menge rero nawe, uyu Chancellor ukinisha imoso, nubwo ari umwataka ariko yagarukaga gukinira hagati cyane, bametiriza ikintu kijyanye no kugumana ballon. Abakinnyi banagabanyije n'imipira y'ama cross bateraga, kuko bari bafite abakinnyi babiri bagufi imbere. Urumva Rivaldo na Sanana si barebare, noneho bakinira barapasanya cyane, bakora ama touches menshi, aribyo nyine byabafashije kure mu buryo bw'ibitego. Inatsinzwe neza. Tubyihutemo neza rero gutya: abakinnyi bose umaze kutubwira, 11 babanje, 11 basimbuye, n'abandi bagiye basimburamo hagati, abakinnyi bo ku bwawe wavuga ngo uyu munsi bahagaze neza muri Rayon Sport, uvuga ngo aba ngaba travaye rwose, urabona ko hasigaye nyine kumenyerana no gukina, ni aba ngaba. Abakinnyi ubona bagifite ibyo gukosora, abakinnyi wabonye bashya batara, hari bamwe abakinnyi bari muri iyo kipe batarabona amasezerano, ubona avuga ngo aba ngaba bagakwiriye kugirirwa icyizere.